Hello, ngiye kubasuhuza mwese nshuti bavandimwe mudukurikira kuri Make Leg Mena. Turabifuriza amahoro y'Imana mugubwe neza. Make Leg Mena ni ya shene yacu kandi yanyu duhuriraho aho twungurana ibitekerezo ku bijyanye n'ubuzima bwa couple, twibanda cyane kuri experience cyangwa ku bunararibonye bw'abantu muri couple, tugira ngo dutoremo ibyiza byaranze izo couple, zaba izabanje cyangwa iziriho ubu, tukabitora nyine tukabyigana, tukarwanya ikibi cyagaragayemo, tugakosora amakosa ashobora kuba yaragiye agaragaramo, kugira ngo bibere isomo abariho uyu munsi ndetse nabo mu gihe kizaza. Ni karibu rero murisanga. Tuvuze muri make Make Leg Mena, kuko mu busanzwe Make Leg Mena ni nini, ariko muri make Make Leg Mena, Make Leg ni amagambo yatiriwe mu zindi ndimi, Igifaransa cyangwa Icyongereza. Tuvuze mu rurimi rw'Igifaransa, Make Leg Mena ni mon experience en couple, leçon pour les générations. Ururimi rw'Icyongereza ni My experience ni capolison for the generations. Niho tugenekereza mu Kinyarwanda tugasanga yuko Make Leg Mena, Make Leg, tukabisobanura ko ari ubunararibonye dufite mu buzima bwa couple cyangwa mu buzima bw'urukundo, isomo ku bariho uyu munsi cyangwa se abazabaho. Ibiganiro byacu rero nta handi bishingiye, naho ngaho akaba ari naho intego zacu zibumbatiye. Niyo mpamvu tubasaba ngo mujye mudukurikira, mukore subscribe, mukore share, mukore like, ndetse muduhe na comment cyangwa se ibitekerezo, kugira ngo ubunararibonye dufite bw'ibyiza tubusangize abandi, ubunararibonye dufite bw'ibibi cyangwa bw'amakosa bwagiye bubaho abandi babikosore, kugira ngo batazabigwamo ejo. Ubushize twaganiriye ku buryo Imana yaremye ikintu cyose ishyira ku isi, tugasanga yuko ibintu byose yagiye irema byari couple, ariko yageze ku muntu iravuga iti umurimo wanjye ushingiye kuri uyu muntu. Nuko irema umugabo, ubona ko atari byiza ko aba wenyine, imuremera n'umugore ariwe yise ngo ni umufasha. Ibyo twarabibonye, twabisanze mu gitabo cy'Itangiriro mu bice bibanza, igice cya mbere n'icya kabiri birimo. Mu gice giheruka rero cyangwa se mu kiganiro giheruka twari twaganiriye mu buryo Imana ikunda couple, aho twageze mu Itangiriro tukabonamo Itangiriro ibice birindwi umurongo wa mbere kugera kuwa 24, twasanzemo inkuru ya Nowa, uburyo ibiremwa by'Imana cyangwa se umuntu Imana yaremye yatangiye kugoma, kuvuga ngo abana bamukomokaho bageze igihe baragoma, bigera n'igihe Imana ivuga ngo ngiye kurimbura umuntu. Imaze kwanzura yuko igiye kurimbura umuntu, ivuga yuko itagomba kumurimbura burundu, ahubwo igomba kwisigariza couple izaturukaho ikindi cyororo, kugira ngo n'ubundi intego z'Imana zikomeze. Nibwo yisigarije abagabo n'abagore, kuvuga ngo yari Nowa n'umugore we. Imana ntabwo yigeze irokora Nowa wenyine, ahubwo yamurokoranye n'umugore we, irongera irokora abahungu be nabo. Ntabwo yabarokoye bonyine, ahubwo yabarokoranye n'abagore babo. Ni ukuvuga ngo ikintu cyitwa couple rwose, couple ku Mana, couple Imana irayikunda cyane. Rero tugiye gusoma n'ubundi mu Itangiriro, turasoma ibice 8, dusome ibice 8 byo mu Itangiriro. Turahera ku murongo wa 15 tureba uburyo ibyo Imana yarategetse Nowa kwinjiza mu nkuge
kuko yayitegetse kwinjirana mu nkuge n'ibindi bintu bitari abantu ariko byitwa ko bifite umubiri, imutegeka kwinjiranamo couple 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 kuri buri bwoko, buri bwoko bw'inyamaswa, buri bwoko bw'inyoni, buri bwoko bw'igikururanda, buri bwoko bw'abantu, abantu bagenda binjiramo couple couple. Ni ukuvuga ngo nabyita ko ari nka sempo Imana yisigarije kugira ngo izakureho icyororo. Noneho rero hamwe twari tuvuze ko tugiye gusoma mu Itangiriro 18 n'umurongo wa 15, aravuga ngo Imana ibwira Nowa iti, sohokana mu nkuge n'umugore wawe n'abana bawe n'abakazana bawe, kandi usohokane n'ibibaha byose muri kumwe byo mu bifite umubiri byose, inyoni n'ibisiga n'ibikururuka hasi byose, kugira ngo bibyarire mu isi cyane byororoke bigwire mu isi. Nowa asohokana n'abana be n'umugore we n'abakazana be, amatungo yose y'inyamaswa zose n'ibikururuka byose n'inyoni zo mu inyoni zose n'ibisiga byose ibyigenza ku isi byose nk'uko amoko yabyo ari, bisohoka muri ya nkuge. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Tubishimiye Imana. Turebye inkuru tumaze gusoma, turasanga yuko Imana ijya kubwira Nowa ngo yinjirane mu nkuge n'umuhungu we. Ntabwo yabwiye Nowa wenyine, yamubwiye ngo niwinjirana mu nkuge n'ibyo byaremwe winjirane n'umugore wawe. Iyo ni couple. Ibwira Nowa iti, injiza abahungu bawe n'abakazana babo. Ni ukuvuga ngo n'andi makuple Imana yari ishatse kwirokorera mu muryango wa Nowa. Noneho byageze noneho no kuri bya bindi bindi bifite umubiri, Imana imutegeka gukiza cyangwa kurokora bibiri bibiri, ikigabo n'ikigore muri buri bwoko bw'inyoni, ikigabo n'ikigore muri buri bwoko bw'inyamaswa, ikigabo n'ikigore muri buri bwoko bw'ibikururuka. Nuko Imana irabikiza, bikiza umwuzure, ariko muri za ntego zayo zo kugira ngo isi yuzure yororoke, abantu bororoke, ibyo bifite umubiri byororoke byuzure isi. Twibaze Imana iza kurokora bibiri bibiri, ikigabo n'ikigore, iyo itaza kubirokora, iyo Imana itaza kurokora ikigabo n'ikigore muri ibyo byari ku isi, isi yari kumera ite nyuma y'umwuzure? Isi yari gusigara yambaye iki nyuma y'umwuzure? Uretse kuba yari kuzaba ifite ya shusho Imana itashimye ikimara kurema. Ni ukuvuga ngo isi itari yageraho ibi bintu bifite umwuka, ibi bintu bihume bifite umubiri, isi ngo yari iriho itagira ishusho. Nibwo Imana yatangiye gushyiraho ibi bintu bifite umubiri, ibi bintu bihumeka umwuka wo mu mazuru. Nuko irabitegeka iti, mugende mururuke mugwire isi. Ni ukuvuga ngo rero iyo bitaba ibyo ngibyo, nyuma y'umwuzure rwose iby'isi byari kuba birangiye, Imana itakiza bibiri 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 ngo ikize ikigabo n'ikigore, iby'isi byari kuba byongeye gusubira ngo isi nta shusho ifite. Ibyo byari gutuma hari Imana yongera ikarema, ariko umurimo w'intoki yari yakoze ku munsi iminsi yatangiriyeho kurema wari kuba ugendeye aho. Nuko rero Imana isigariza abantu, nuko Imana isi irongera irazuka, abantu barokoka kuri ya ntego y'Imana yo kugira ngo bagende bororoke buzure isi. Uyu munsi rero twe nka Make Egmena twahinduye, twari tumeze nk'abakiri gusobanura cyane cyane ibya couple, ariko tutarasobanura, tutarinjira muri sosiyete tubamo. Sosiyete abantu babamo cyangwa se uburyo abantu tubayeho ku isi, tunyura mu byiciro byinshi. Iyo umuntu avutse anyura muri mu byiciro binyuranye, dushobora gufata muri bine. Icyiciro cya mbere twakita ubwana, icyiciro cya kabiri
kikaba ubugimbi cyangwa se ubwangavu ari bwo bugenda bukagera muri adolescence. Hakabaho icyiciro cy'abakuze aricyo bita age adult, bikagera no mu gihe cy'ubukure no cy'ubusaza aricyo twita vieillesse, cyangwa se kuba umuntu ari mu cyiciro cy'abasheshe akanguhe. Icyiciro cy'ubwana rero ni icyiciro dushobora kubara duhereye icyiciro tubara duhereye ku myaka 0 kugera ku myaka 12. Kubanga umwana akivuka kugera ku myaka 12 bari mu cyiciro cy'ubwana. Muri iki cyiciro cy'ubwana niho dusangamo nanone ibyiciro bitatu. Icyiciro cya mbere twavugamo nk'icyiciro umwana akivuka kuva kugera ku mezi atatu ku myaka itatu. Iki cyiciro umwana uba ugomba kumumenyera buri kimwe cyose, mbese umwana aba ari dependa yabo, ariko nka bari dependa de son environnement. Ni ukuvuga ngo abamukikije bagomba kumwitaho kuva kuri kimwe kugera ku cya nyuma. Ni icyiciro cy'ubwana twakwita ngo cya mbere cyangwa se première enfance. Dufata ko ari kuva de 0 à 3 ans, kuvuga ngo uyu mwana abagomba kwitabwaho kuva ku cya mbere kugera ku cya nyuma. Icyiciro cya kabiri cyangwa deuxième enfance ni icyiciro umwana aba ari hagati ya myaka itatu kugera kuri itandatu. Uyu mwana abamaze kumenya ibintu byinshi, cyane cyane ibyo kwiyitaho ku rwego rwa mbere. Twavuga abasha kwitwara kuri toilette, ababasha kwigaburira, abasha no kuba yakwiyambika samuhawe, ariko bitabushije yuko n'ubundi ari wa mwana ugomba kwitabwaho ku kintu icyo ari cyo cyose. Kuko aba ari wa mwana twakwita ngo ari kwiga, aba ari umwiga, ntago aba yari yakamitirije ibyo agomba gukura, mbese aba akiri muri ya age de découverte, ntago aba yakamenye ibintu byinshi cyane. Noneho umwana uri muri troisième enfance cyangwa se icyiciro cya gatatu cy'ubwana ni wa mwana uri ku myaka kuva kuri itandatu kugeza kuri 12. Uyu mwana rero amaze guca akenge ni wa wundi uba ushobora gutuma icyumutumye akakizana. Ni wa mwana uba ushobora kuba yakwirwanaho, niba hari hirya hateretse icyo kunywa abashobora kugenda akakihereza, niba gishyushye akamenya ko gishyushye, niba ari ibyo kurya aba yabyihereza, niba uri kwigenda kuri toilette yajyayo. Kandi muri ibi byiciro umwana aba yaramaze kumitiriza ibintu bijyanye no kwiga, kuri umuntu ajya ku ishuri yunguka ubumenyi bwinshi. Rero iki cyiciro nicyo twitaga ubwana. Tubonye yuko harimo ibyiciro bitatu: icyiciro cy'ubwana cya mbere, icyiciro cy'ubwana cya kabiri, icyiciro cy'ubwana cya gatatu aribyo twise mu gifaransa ngo première enfance, deuxième enfance, troisième enfance. Reka tugere ku cyiciro cya kabiri aricyo cyiciro cy'ubwangavu cyangwa se cy'ubugimbi. Turafatira ku myaka 12 kugera kuri 18. Iki cyiciro ni ubwangavu n'ubugimbi, twajya mu rurimi rw'igifaransa tukabyita puberite. Puberite ari nacyo kigenda kigakomeza kigagera muri mu cyiciro cyitwa adolescence. Adolescence byo Kinyarwanda cyacu no kubanza tukajya kureba muri dictionnaire y'Ikinyarwanda. Adolescence ni ijambo dukunze gukoresha abantu benshi bagiye bazi, ariko iyo abantu bajya kugenekereza bakita ko aricyo ubugimbi cyangwa ubwangavu. Ariko ugiye mu ndimi zo hanze ubugimbi cyangwa ubwangavu babyita puberite. Adolescence rero abantu biga ibijyanye n'imikurire y'umwana cyangwa y'umuntu babyita yuko iyi adolescence, bavuga ko l'adolescence déclenchée par la puberté, cyangwa kuvuga ngo iki cyiciro cya adolescence gitangirwa na puberté cyangwa gitangirwa n'ubugimbi n'ubwangavu. Iki cyiciro cy'ubugimbi n'ubwangavu ni icyiciro kirangwa n'imihindagurikire itandukanye.
yaba ku mubiri cyangwa se yaba mu mubiri imbere. Ni ukuvuga ngo umuntu avuye mu cyiciro cyitwa ubwana cyangwa avuye no mu cyiciro cyo gutekereza cyangwa kwitwara nk'abana cyangwa se ababebe. Kuko umubiri we uba uri kugaragaza udushya twinshi tumusaba guhindura imyitwarire. Haba mu mikino akora, ibyo twita iby'abana, yaba ibyo yambara, yaba ibyo atekereza cyangwa n'ibyo aganira, ni ukuvuga ngo aba afite imihindagurikire. Niba ari n'umwana washoboraga kuba yakina yambaye ubusa cyangwa yajya koga akabanza akazenguruka ku buryo nta soni afite, icyo gihe ikizamukubwira ko umwana yageze muri iyi aje cyangwa se yageze muri iki gihe cy'ubwangavu n'ubugimbi, azatangira kujya ashisha ubwambure bwe, usanga afite isoni z'ibintu bimwe na bimwe, usange ari kontra. Niba ari umwana wakundaga gukinira mu myanda, usange yageze mu kindi cyiciro, noneho agira isuku, yiyitaho, uvuga ngo abageze muri cya cyiciro cy'ubugimbi cyangwa se cy'ubwangavu. Niba ari umuhungu, kubera udushya turi kumubaho, arajya akenera kuganira n'abangana nawe cyangwa se abamuruta. Akenshi abagira ngo bamuganirize kuri bya bindi bishya atarasanganywe cyangwa se atari gusobanukirwa bigenda bimubaho. Ni ukuvuga ngo rero uyu mwana nagira amahirwe arahura n'umujyanama mwiza amusobanurire, ntagire ingeso mbi amushoramo. Niyo mpamvu babyeyi, ni byiza yuko niba umuhungu wawe ubona hari byatangiye guhindagurika kuri we, wamwegera aho kugira ngo ajye gushaka inama ahandi, ahubwo akaba ari wowe uzimuha. Umwana w'umukobwa nawe niba ageze muri iyi myaka, nibyo aba akeneye abamugira inama. Niyo mpamvu ari ngombwa kugira ngo muganire, amenye ibijyanye n'imihindagurikire y'umubiri we, haba imbere ndetse n'inyuma, yewe nawe ahindura imyitwarire. Ariko ni na ngombwa guhindura imyitwarire ahari inama runaka nzima afite. Ni ukuvuga ngo uyu mwana rero uri mu myaka 12, 18 kugera kuri 25, wa muntu uri mu cyiciro twakwita yuko akeneye inama nziza. Iki cyiciro rero kigoye, kikaba cyiza iyo ugikurikiranye ukamenya niba umuntu muri ya myaka hari inama nzima yagiye ahura nazo. Iyo adahuye nazo agahura n'abamugira inama mbi, nibwo ahura n'ibibazo, ukumva ngo ya myaka cyangwa se age d'adolescence ayitakajemo ibaba cyangwa se ngo ayitakarijemo isaro. Iyo umuntu atakaje isaro muri iyi myaka cyangwa se yatakaje isaro cyangwa agatibaba muri iyi myaka, ndakubwiye yuko ari nabyo bimukurikirana muri ya myaka, muri bya byiciro bindi turi buze kuvuga umuntu anyuramo, muri bya byiciro by'ubukure cyangwa se by'ubusaza. Niyo mpamvu ari byiza yuko umuntu yabasha kunyura mu iki cyiciro ari safe. Iki cyiciro rero hari abafaransa bagiye bacyita ngo ni age bete, bishatse gusobanura ko ari imyaka itoroshye. Bete ubundi bisobanura inyamaswa, ariko aje yo ni ukuvuga ngo ni imyaka. Bete byo bisobanura inyamaswa, ariko iyo riri gukoreshwa ngo aje bete baryerekana yuko ari imyaka igoye, yuzuyemo amabetize, yuzuyemo amakosa. Iyo bari kuvuga ngo bari kubwira umuntu ngo ni bete, baba bavuze yuko mu mutwe nta kigenda, kumbese afite ubucucu, afite ubugoryi n'ibindi bitari byiza. Rero iyo bari kuvuga ngo ni age bete, bavuga yuko ari imyaka yuzuyemo kugoma kwinshi bishoboka, ari imyaka yuzuyemo kuba umuntu yakora amakosa. Ni ukuvuga ngo rero iyo mpamvu twavuze haruguru yuko ari ngombwa
kuba umuntu yagirwamo inama akagirwamo na inama n'abantu bazima bakuze kugira ngo adatakazamo ibaba. Gutakaza ibaba cyangwa gutakaza isaro ni kimwe n'uko umuntu yavuga ngo yatakaje icyubahiro cyangwa se esteem. Ni ukuvuga rero nka Make Leg Mena, iki cyiciro tukibandaho cyane. Navuga ko tuzagira n'igihe kirekire cyo kukiganiraho, bizaba ama episode n'ama episode, ni mu rwego rwo kubaka intego za Make Leg Mena, twigira ku bunararibonye bwacu muri couple, bibera isomo abo mu gihe turimo ndetse n'igihe kizaza. Uyu munsi dufite urubyiruko, abana bacu, abandi abaturanyi, inshuti, abavandimwe, abaturanyi, ni n'urubyiruko muri rusange rugenda ruhura n'ibibazo byinshi. Iyo tugiye kumva imibare birirwa bavuga mu binyamakuru ngo ababarura abangavu batwaye inda batabiteganije, mu by'ukuri mu gihe cy'ubwangavu ntabwo ari igihe cyo gushaka. Igihe cy'ubwangavu cyangwa se igihe cy'ubugimbi ntabwo ari igihe cyo kubyara, ni igihe cyo umubiri w'umuntu utangiye kuba wakwiyubaka. Rero ntabwo umuntu mu by'ukuri aba ageze igihe cyo kuvuga ngo nawe agire abo ashyira ku isi. Niyo mpamvu iki cyiciro nyine na Leta bararebye ikabona cyangwa se amategeko agenga isi turimo, aba yarabonye yuko umuntu uri mu myaka munsi y'imyaka 18 akiri umwana, ndetse n'umuntu wahohoteye mu by'ukuri abakoze icyaha, ni ukuvuga ngo abamwangirije yambadukoye yarabadukanye ya mitekereze ye. Aha niho umuntu aba atangiye gutekereza icyo ejo azaba, ariko biteye ubwoba. Aho kugira ngo natekereze icyo azaba ejo, ari kuvuga ati nataye baba, ntashobora no kongera kurekipera, natakaje isaro, natakaje estime yanjye, birababaje. Niyo mpamvu nka Make Leg Mena twahagurutse kugira ngo dufate ayo ma experience yose yagiye aba ku rundi rubyiruko, ku bandi bangavu, ku bandi ku zindi ngimbi bye kuzaba bikibaho mu gihe kiri imbere. Ibi rero turasabye ngo bibere isomo abo mu gihe kizaza. Iki cyiciro mu by'ukuri cy'ubugimbi, ubwangavu cyangwa se adolescence, ni icyiciro twakwita ko ari ikiraro kitugeza hakurya. Icyo kiraro ushobora kukinyuraho neza, ariko haba hakoreshejwe ingufu nyinshi kuri wowe uri kukinyuramo, ndetse ukaba ufite naho ukura bwa bufasha bikagenda neza. Ariko waba utashyizemo ingufu cyangwa utabyitayeho, umuntu akaba yahatakaza ibaba. Ibyo baba utakaje twakwita ko ari ibaba riri principle, ni nk'uko umuntu yavuga ngo yari afite ikintu cy'agaciro muri we nicyo gitakaye, nibyo bya affecta na n'ejo hazaza he. Ugasanga wenda hari avenue runaka abashije kwica. Twigire rero kuri ibyo byabaye binabera isomo abubu ndetse n'abigihe kizaza. Bangafu, ngimbi, mwigire ku byabaye kuri bagenzi banyu bari mu myaka yanyu, bibabere isomo, ntimuzabigwemo, ntibizabagereho. Turi kubwira babandi mumaze gusobanukirwa mu by'ukuri imyaka 18 kugera kuri 25, babandi bakiri muri puberite, bari babandi bashobora kumva, bashobora kwigishwa, bakabwirwa. Aha ngaha ntabwo ari ibiganiro by'abana, nibyo, ariko ni ibiganiro bya wowe ukuze udukurikira. Igisha umwana wawe uri muri ibyo byiciro, igisha umuvandimwe wawe, igisha umwana w'inshuti yawe, igisha abo ubasha kugeraho. Twarimo tuvuga kuri ibi byiciro tunyuramo mu mibereho y'ubukure bwa muntu,
Reka tugere ku cyiciro cya gatatu, aricyo cyiciro cyitwa ubukure. Mu rurimi rw'Igifaransa babyita age adulte. Iyo age adulte ni icyiciro cyiza gikurikira cya kindi twise ubugimbi cyangwa se ubwangavu. Abandi bamwe bakise ngo ni adolescence. Iki cyiciro rero cya age adulte ni icyiciro umuntu aba amaze kuba mukuru, abasha kwitekerereza aho avuye, aho ari ndetse n'aho agana. Iyo ugeze muri iki cyiciro uri kwitekereza ari kuvuga uti okay, nibyo mbaye umuntu mukuru. Mvuye muri adolescence, mvuye muri ya age bete, nzi icyo gukora, ese ndagana he, ejo hanjye hazaba hameze hate, mu zabukuru hanjye hameze hate. Aha ngaha niho umuntu atangira gutekereza kabiri, akuba agatekereza ati ejo hanjye hazaba hameze hate, agatangira agateganya. Iki cyiciro rero twagishyize mu myaka hagati ya 25 kugera kuri 65. Aha ngaha umuntu abashaka abashobora kuba yakubaka, yagira umuryango munini, yagira n'igihe nawe abera abandi urumuri. Ni ukuvuga ngo muri iyi myaka tuyifashishije duhera ko tumenya ngo umuntu abasha gukora imirimo runaka, umuntu abasha kuba mu buryo runaka, abasha kubaka, abasha kugira gute, ariko abatakiri dependa, ahubwo nawe abafite abandi afatira ho responsabilite. Icyiciro cya kane rero ari nacyo cya nyuma, ni cya cyiciro kiri hejuru y'imyaka 65 gusubiza hejuru, aricyo twise icyiciro cy'ubusaza cyangwa ubukecuru. Tushyize mu rurimi rw'Igifaransa twakita vieillesse cyangwa se icyiciro cy'abasheshe akanguhe mu Kinyarwanda. Iki cyiciro kandi ni icyiciro cyiza uba unezezwa no kwitekerezaho mu myaka yawe yashize. Niho wumva ngo abakera baricaraga ngo bakavuga bagaca imigani, bakavuga ati kweri hariya ni kuriya nahanyuze. Ni icyiciro cyo kujya ureba ukabona, mbese wareba aho waturutse ukabona ni kure cyane. Iki gihe uba unezezwa n'uko uriho, wibuka ibyakubayeho nk'umugani, ubitekereza ku buryo ushobora no kwicara ukavuga uti muzi mwa bana banjye mwe, kera twabagaho gutya, twameraga gutya, mbese ubuzima wabayemo busigara ari inkuru isekeje cyangwa icyo twakwita histoire drôle. Umuntu aba yireba agashimishwa n'uko abayeho, ariko yasubira inyuma akareba inzira ndende yagiye anyuramo. Ibi byiciro rero ibyo tugiye kujya tubana nabyo, kwibanda cyane kuri ya myaka ibanziriza imyaka y'ubukure, tugera muri ya myaka y'ubukure no mu myaka y'ubusaza cyangwa y'ubukecuru, twibaza ku buzima bw'amakuple, uko amakuple yagiye abaho. Tufatira ama experience cyangwa se ubunararibonye bw'ababanje bikabera isomo abari ubu ndetse n'abahazaza. Twebwe rero nka Make Regimena tumaze kumenya cyangwa kuganira kuri ibi byiciro by'ingenzi, kuko muri ya ntego yacu yuko ubunararibonye dufite mu buzima bwa babiri cyangwa couple cyangwa mu rukundo ugomba kubera isomo abari uyu munsi ndetse n'abahazaza. Kandi aba bantu bo muri ibi byiciro nibo bafatanyabikorwa bacu nka Make Regimena, nibo batubwira uko ibihe byabagendekeye, kandi ni nabo tubwira. Ibuka gukora share, ukore subscribe, ukore like and comment kugira ngo tujye tubasha kubana ku gihe. Turabashimiye rero nshuti bavandimwe, mwese mwakomeje kudukurikira. Ikiganiro cyacu cy'uyu munsi ntahakirangiye, reka tubasezereho tubifuriza gukomera. Imana ibarinde ngo naho ubutaha. Ciao ciao.